Karicero bugingo yivirayo ni ingagari. Move it. Move it. Arakatibaga na beriki. Bavayo ngabo. Let's go. Mwana, tugende sasa. Kubona beriki yirukana Ricaro ni ikibazo. Ricaro ni ingagari mwenye bondo ryake, mbese ni nko kubona ndugu mu muhanda yirukanka cyangwa nyinya, nako nyinya azi kwirukanka. Nabonye nyinya yirukanka umunsi wa patiki ry'abarezi cyaravudutse yirukanye ubwoba, abagabo barirukanye, narumiwe. Gera ahangaha amatara araka, dore ngo amatara kandi yose arabaciraho. Come on, mate. Mwana, tugende. Hoya mwe muretse gatoya. Just a little bit longer. Ese ni ikigo dutegereje kandi abandi bagiye? Icara yirukanka mu gituza abiri yihuse amushyira hasi. Hoho! Ni ababeriki, reba tibaga, abandi basigaye hasi. Barwaniye kuza imbere, barabareka barijyana. Barwaniye kuza imbere, tibaga yari yamanitse. Niyo mpamvu tibaga yanga mayiko arapfundikira, ubanza bagambaniye. Mwanakoze ibiki? Ibyo napanze mwe mubihorere, barafashwe. Mayiko atuje, dore ahangaha sukire. Wewe ngi nanga nkwerekera ipingu, mva nkwereke wowe. Amushyira kuno kabati k'icyuma kuzuye ibitabo, utagira icyo ukora, udakora amakosa. Agatabo bamufungiyeho nako ni akabati, sore ntiyakavanayo. Beriki, Tibaga na Ricaro barafashwe. Michael niba yitonze gake gake mu mwobo uriho iparato hejuru iriho itaka. Michael kubanga mu byombo byose bivuga hakuno. This sure as hell better work. Ku byombo hari baracitse over hano. LJ yarafite ku myaka 12 bamushimuse na Sofia Lugo. Dore gereza ikirimo kujya mbere hakuno. Tibaga yafashwe, dore Beriki, dore Ricero. Bafande baje generali, haje generali mushyashya wasimbuye wari uhari n'abandi baracika, hasigaye bonyine. Muhaguruke bazi indani vuba vuba none ahangaha tugende. Mike ari hehe? Simbizi Mike ari hehe. Musanze aratugambaniye, Musanze aratugambaniye. Ari hehe? Mike yanze kugenda mbere, bagiye.